Nkurikije ibyo twari dufite twebwe mu kigereranyo cyari kirimo, ibyo twari dufite, iyo hakijyaho ibihano byashoboraga kugera nko muri miliyoni 40 cyangwa se 50, hagiyemo n'ibihano. Urumva ko ayo mafaranga ari menshi, ariko hafi miliyoni nka 20 zagombaga kuza mu rwego rw'ibihano ntazagiyeho. Twarabibonye na déclaration zirabyerekana ko nta bihano babariyemo. Ku bandi wenda twaba duhuje umwuga cyangwa se abacuruzi, kuwabona afite ibyo misoro yaba atarishyuye, byaba byiza kuyimenyekanisha mu rwego rwo kwirinda ibihe byazaza mu myaka iri imbere, kandi ibyo bihano bikazaza biremereye ndetse bikamugora. Ariko uyu munsi urabisaba ubyishyure, ndetse ukaba wasaba na Rwanda Revenue koroherezwa kwishyura iyo misoro uba wamenyekanishije.